Ikaze mu kiganiro zahabu ya twese. Ikiganiro cy'uyu munsi ni urubyiruko ruri mu marushanwa ruhatanira kuba indashyikirwa mu ntara y'Iburasirazuba. Tukibimburiye mu karere ka Ngoma. Uyu musore yitwa Dusenge Vedaste, ni wo mu murenge wa Saki, akagari ni Gafunzo. Ubuhinzi bwe buri mu mudugudu wa Sovu. Afite imyaka 23, yatangiye ubuhinzi bwe afite imyaka 21. Ni umwe mu rubyiruko rwari rwarabaswe n'ibiyobyabwenge akoresha inzoga nyinshi. Yafashe umwanzuro wo kubireka, ayoboka ubuhinzi, ahinga imboga zitandukanye. Ubuhinzi bwe abukesha byinshi, harimo inzu ndetse n'ubucuruzi, yewe n'ibindi ari buze gukomeza tubwira. Kurikira ikiganiro umenye byinshi kuri we, uko nawe agiye kutubwira ubuhinzi bwe muri rusange. Reka twanzike n'ikiganiro. Tubaye kaze mu kiganiro cyacu. Kiganiro ni zahabu ya twese, nyine Imana yarunda Jean Paul. Reka nkubwire ngo noneho uyu munsi nicyo gihe ni nako kanya mu mazi minsi mugenda mu bisobanurirwa mu mazi minsi mugenda mu na publicity agiye atandukanye cyangwa se imenyekanisha bikorwa rya marushanwa y'urubyiruko by'umwihariko mu ntara y'Iburasirazuba. Ni amarushanwa azengurutse cyangwa se yazengurutse uturere uko ari turindwi twose tugize intara y'Iburasirazuba. Reka nkubwire ngo aya marushanwa agamije guteza imbere urubyiruko muri rusange, aho noneho twagiye tureba cyangwa se aho tugiye kureba urubyiruko ni hehe rwivanye, ni hehe rugeze, ese ni izihe ngamba rufite mu iterambere ryarwo kugira ngo turusheho kugenda tuzamura ubuhinzi. Birashoboka ko wowe ahuri ushobora kuvuga uti ndi mwenyemari, ariko reka nkubwire ngo muri zahabu ya twese ikirombe cya mbere gihari ni ubuhinzi n'ubworozi. Ese nawe urabyemera? Dushimira cyane abafatanyabikorwa mu marushanwa yacu y'urubyiruko by'umwihariko. Dushimira cyane BTN TV ariyo yateguye kino gikorwa, ndetse tunashimira World Relief. World Relief yaduteye inkunga ikomeye muri kugira ngo mubashe kubona bino biganiro bigiye bitandukanye, kugira ngo uru rubyiruko rugenda ruhatana ruzabashe kugenda rubona ibihembo bigiye bitandukanye. Dushimira cyane Didos. Didos snacks nziza cyane, abana barya bakumva baranezerewe. Reka kandi dushimire Riaf. Riaf ni ihuriro ry'urubyiruko rukora umwuga w'ubuhinzi by'umwihariko ubwo ni mu rwego rw'igihugu muri rusange. Reka rero nkubwire ngo wowe ubwawe ushaka ko umufatanyabikorwa natwe, nta kundi wabigenza uretse kuduhamagara kuri nimero zigiye zitandukanye mwagiye mubona, yaba mu buryo bwo kuranga, yaba mu buryo bwo kugira ibindi bisobanuro wagenda uhamagara. Aho uhamagara 0788452 cyangwa 45, cyangwa se ugahamagara kuri 0788362923. Reka nkubwire ngo reka twanzike n'ikiganiro cyacu, aho tugiye kuganira n'umusore w'urubyiruko agiye kwivuga imyato, aho agiye kutubwira byinshi bigiye bitandukanye. Aho kuri ubu ngubu tugiye gukora ikiganiro cyacu ni kuri hektari imwe n'igice hahingwa ibihingwa bigiye bitandukanye. Ahinga beterave, ahinga inyanya, ahinga pavuro, ahinga ibitunguru, ahinga n'amashu. Rubyiruko noneho reka twanzike n'ikiganiro cyacu. Reka nkubwire ngo muri kano kanya turi mu murenge wa Sake, turi mu karere ka Ngoma. Ubu noneho tugiye kureba aho urubyiruko rwivuga imyato. Aratangira tubwira amazina ye yombi, atubwira aho akorera ubuhinzi bwe. Ubwo namwe murahari kugira ngo byibuze mubashe kugira gute, mubashe kuza gutanga amanota uko mukurikije uko mugenda mubireba kuri televiziyo. Tugiye kumuha umwanya atwibwire, atubwira aho akorera ubuhinzi bwe, atubwira ubuhinzi akora ubwari bwo muri rusange. Namwe noneho murahari kugira ngo mudukurikirane. Vedaste, uri umusore muto cyane, tangira utwibwira, wibwira abadukurikiye, utubwire imyaka ufite kugira ngo batagira ngo ufite imyaka irenze iyanjye, kuko uyu munsi tugiye guhatana turimo kureba ese ninde uzahagarara intara y'Iburasirazuba mu rubyiruko akaba indashyikirwa mu bahinzi. Ese nawe uriteguye? Njye nditeguye cyane. Noneho amazina ni nde? Amazina ni Dusenge Vedaste, ntuye mu kagari ka Gafunzo, umudugudu w'Isovu, umurenge wa Sake. Umurenge wa Sake. Vedaste, ni gake bishoboka kubona umwana nkawe ari mu buhinzi. Yewe twatambagiye ubuhinzi bwawe, twabonye ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ndagira ngo utuvire muzingo wivuge imyato, n'abandi banyarwanda bagukurikiye kuri BTN TV bakubone. Ubuhinzi bwawe bwaje gute? Njye natangiye mu cyumweru nizigama amafaranga 500 mu kibina, bigera mbere nyuma y'amezi nk'atatu mu kibina nguzamo 20,000. 20,000 negera hepfo ku mazi, fata ngenda ngura nkodesha ka ari ebyiri, nzihingamo imbuto. Ari ebyiri aba ari nk'intambwe zingahe?
arebyiri ni intambwe 20 kuri 20. Izo nizo arebyiri. Banyarwanda mudukurikiye ndaho kugira ngo mubashe kumva ese koko birashoboka ko umuntu ashobora guhera ahantu hatoya akagera kure. Aracya kumeza tubwira aduha umuhamya bwe mu buhinzi. Ubwo nagiye nembera ahantu mbona bahinze imbuto bimeze neza. Ndavuga yuko sinange wahinga imbuto nange mu kagari cya munara nange ngabo umuntu ugaragara wahinze imbuto mwe ngiyo arebyiri ngira imbere mbona ubushobozi zahari ziranyungura. Reka turebe imbuto wahinze kuri zo arebyiri ni izihe? Imbuto nahinze kuri arebyiri ni seleri n'amashu. Ibyo bintu byanzamuye. Dore ko noneho na hano hepfo Yusuf araza kudufasha rwose tugaragaze ko twe turi ku kiyaga neza neza cyasake. Ubu ni ubukungu mwihariye. Aha ngaha hari amafaranga menshi cyane ahubwo urubyiruko rwose rugomba kumanuka intanga rukaza. Hanyuma Avedaste wavuze uti nahereye ku noti ya 500 nizigama mu gihe kingana n'amezi atatu. Ubundi ujya kwizigama bwa mbere wumva gushaka gukora iki? Njye numva ashaka kwiteza imbere nk'urubyiruko. Nuko mbonye mu kibina maze gushyitsamo udufaranga dutubutse 20,000 ndagenda nembera hano ku mazi mbona abantu bahinze imbuto mbona bimeze neza ndavati nange wagenda ngafata amafaranga mu kibina ngajya guhinga nange imbuto. Ndagenda mfata amafaranga ndagenda mpinga aho ngayo ari ebyiri. Noneho none amafaranga azarakangari rwose kubera amazi aya ngayo ari ahantu hepfo. Ati amafaranga azarakangari. Izo ari ebyiri uravuga uti nahinzeho seleri. Seleri n'amashu. Hanyuma kuri izo ari ebyiri nk'uko murimo kugenda mubibona kuri televiziyo. Kuki seleri n'amashu ari cyo kintu bwa mbere wabashije guhinga? Seleri n'amashu ni ibintu bitagora kubihinga. Ni ibintu byoroshye by'igishoro gikeya bishoboka. Urabihinga kandi bigira amafaranga. Seleri uzisarura hafi amezi 6 zitaracika mu murima. Amashu kandi nayo ntago agombera imiti myiza ukeka amazi kandi dore amazi yo turayegereye. Amazi yarahari ni menshi cyane. Hanyuma rero Vedaste dukomeza n'ikiganiro cyacu urimo kugenda hari abagukurikiye hari abaguha amanota hari aba mbega nawe ubwawe ni umwanya wawe kugira ngo koko umuntu yumve ko nta hantu Imana itakura umuntu nta naho itageze undi. Umuntu yatangira ku mafaranga make ejo akagera ku mamiliyoni n'amamiliyoni. Kuri izo ari wakodesheje 20,000 ariko bya 20,000 wakodesheje wa murima ndakeka atariho haturutse n'amafaranga yo kugura imbuto. Ubundi ugereranyije ku ufasha amafaranga wakodesheje umurima ugafata n'amafaranga washoye mu buhinzi bwawe ubundi waba waratangiriye ku mafaranga angahe? Nge natangiye ku mafaranga atarenze 35,000. 35,000 nshyiramo imbaraga zanjye nk'umujeni ndakora mfatanya n'abandi n'urundi rubyiruko turakora mbahakazi turakora ngera aho ngurisha izo arebyiri birangijeho gukomerezaho. 35,000 nibyo byatangiye business ya Vedaste. Ese 35,000 iyo ugiye mu kabari ubinywera kangahe? Aha ngaragira nkwereke ko ubuhinzi ari cyo kintu cya mbere ushobora kwitwararika ukagikora kikakuzanira amafaranga menshi. Vedaste yatangiriye kuri are ebyiri intambwe 20,000. Kuri ubu ngubu ageze kuri hektari imwe n'igice. Akomeje tubwira uko yagiye yagura ubuhinzi bwe yewe nibyo yagiye ahinga. Ngezo are ebyiri seleri n'amashu nagiye nsaruramo amafaranga 600,000. Yusu usarura ngahe? Are ebyiri yasaruyemo 600,000. Seleri zigira amafaranga menshi cyane. Seleri henshi zigira amafaranga menshi kuko urasarura ukarambirwa. 600,000 kibibona ubivuye ku 35,000. Hari umuntu ushobora kutubona nshuti zanyu mudukurikiye mukurikiye BTN TV muri kano kanya. Reka tubabwire ngo ibyo tuba tuvuga ntabwo ari amakabyankuru kuko tuba twamanutse twagendanye n'ikipe y'akarere iyo ubwayo aba ari umutangabuhamya kuri bano bantu baba bakoze nta tekinike zirimo kuko niyo mpamvu natwe tuba twaje tukazana ibyuma tukabereka aharimo kugenda hakorerwa buno buhinzi muri rusange. 35,000 byabyaye 600,000. Noneho wowe nk'urubyiruko tuzi ko urubyiruko ari abantu bashyuha mu mutwe cyane ukibona utangiye kugenda uzamura ifaranga ugenda urikirigita ribaza ahabu yawe noneho ubuhinzi bwawe watangiye kubutekereza gute? Nge nasabwa nyagenda kuri konti ya sako. Kuri sako nabo bakikanga ati sakana kangana ngo urya gafite amafaranga. Nge mfite imyaka 23 natangiye ubuhinzi n'ubundi mfite imyaka 22. Ubwo maze umwaka umwe. Ubwo buhinzi maze kubukora maze kubona 600,000 mpita nkodesha hegitari imwe n'igice. Mu byo 600,000 nkikodesha 100,000.
aha ngaho kumaze nago harahenda cyane bikabije ubwo mita na leta iramfasha ba moteri kuri nkunganire moteri durangi duramaze mu rayabona namwe ubwo birangije turakomezanya ubwo mita mingamo noneho seleri amashu n'inyanya na pavro na betarave n'ubutunguru none ubu ngubu rwose ndateganya wavuye kuri bya 35 urazamukugera kuri 600 ukodesha hektari imwe n'igice none uhingaho za mboga zose twagiye tubona muri kano kanya kuri ubu ngubu noneho muri ahangaha washoyemo amafaranga angahe ahangaha amafaranga maze gushoramo nashoyemo 3,600 nageze nafashe none cyakibina none turagisoza turagabana nagabanyemo 800 amugabe kuri umukire kandi uri urubyiruko amafaranga agenda aboneka iyo uri kuyashaka ukava mu biyobyabwenge ukajya mu kazi ako kantu kabisa waba warigeze se ujya kamoca oya ngiye ntabwo byambayeho twese turi urubyiruko kandi turi mu kiganiro cy'urubyiruko ndagira ngo n'urubyiruko ruri hariya rwose mu irigara narwo rwumve ko ahubwo njye byananezeza ubaye warigeze ukoraho kugira ngo ubabwire ko umuntu ashobora no kuva mu biyobyabwenge noneho akajya no kwiteza imbere kujyamo ntabwo ari ibiyobyabwenge byitaba ariko nagiye mu nzoga nyinshi nyirakana gatoya ijisho rirahiye papa yarahiye rwose nuko birangije mbijyamo ariko nyine ubwo nyuma yaho abantu baranyizera nange nanga ubuhemu barangira inama mbivamo noneho nibwo nabashije gukorera amafaranga mera kuri make 600 azamuka ngira kuri 600 ariko ubungubu wariboneraga igiceri ukajya mu rwago kuri pe ubungubu ubuhinzi noneho bungejeje kuri ubuhinzi bukugejeje kuri komeza utubwira inyanya igitunguru beterave ewane intungamubiri zose wazikozeho ndashaka gukura abana mu mirire abana bari mu mirire mibi ndashaka kubakuramo ngabaha pavuro na seleri na betarave abana bakava mu mirire mibi akarere kacu tukakaba kazina ubu ndabona ndashaka guhinga kuri hegitari 5 nimara gusarura ino hegitari imwe n'igice ubu ngubu noneho reka twirebere gato reka dusimbuke duse nk'abagera inyuma turebe ku nyungu zakura muri ubu buhinzi bwawe ariko noneho turaza kuza kukandi ukurikije imvune washoyemo hano ubu ngubu numara gusarura urumva uteganya gukuramo amafaranga angahe amafaranga arimo menshi cyane pavuro zonyine ntabwo nazibamo 800 pavuro zonyine ubu ngubu inyanya zo amafaranga ni nka 2,000,000 ahangaha mu nyanya ntabwo zaburamo inyanya nzo ziri ku buso bunini betarave zo ziranahenze cyane ubutunguru ubwo no mu isoko araro natwe tubukura i Kigali ubu rero nagiye agabareke kujya i Kigali none ubwo bazi iwacu iwacu mu isoko iwacu bariho baza kubugura aho njyewe isoko ndihagararire mbaye ubutunguru rwose ubu noneho ugereranyije izo mari zose urumva uzakusanya nka 1,000,000 zigera kuri zingahe 1,000,000 nzazibona mu bihumbi byawe 600 mirongo itatu na bitanu byara kuri 600 noneho urangije uranagabana ugenda wagura kubera ko waraguye noneho reka turebe nyuma y'ibi byose wagiye ugeraho ndashaka kumenya ubu noneho wafashe ngamba kimu kugenda uca ubushomeri mu rubyiruko dore ko noneho wowe ubwawe wavuze uti reka nkure amaboko mu mifuka nkore ingamba wafashe ni izihe ingamba nafashe ndatangiye nkoresha abakozi babiri nanjye ngakora ndi uwa gatatu kuri za ari ebyiri ariko ubu ngubu ngeze hahandi ho gukoresha abakozi 8 bahoraho ku munsi akazi ahangaha mu mbuto ntabwo kaburamo bahora baza bakora ubu ngiye mpemba abakozi 8 ngabahemba mu cyumweru ubundi muri abo bakozi ba 8 iyo ugiye nko kubahemba buriya batwara nk'amafaranga angahe batwara amafaranga buri mukozi umwe agenda atwara 8,000,000 washyiramo na za esansi n'imiti umuntu agenda atera mu mbuto ugasanga mu cyumweru nsohora nk'ibihumbi 80,000 cyangwa 100 bitewe n'uko ubutaka bugiye bumeze hanyuma noneho ndashaka kugira ngo turimo kugenda dusa nk'aho tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ariko noneho ndagira ngo wowe ubwawe utubwire ahangaha wavuye urateganya kugera he ariko noneho udusobanurire ukumve nk'abanyarwanda ubabwire ibyawe ubabwire n'impamvu kiwemera ko ari wowe muntu ushobora kuba urenze mu karere kose mu buhinzi njyewe ndi umuntu urenze mu karere kose mu buhinzi ubu ndateganya ko noneho ubu ngubu nyuma y'iyi hegitari imwe n'igice nahinze noneho ndashaka kuzakodesha hegitari 8 ahangaha ku mazi ngagura n'iyindi moteri ubundi
ngahinga ndababwiza ukuri ko mu myaka ibiri iri imbere za mfite imodoka nyipakiramo imbuto njyana nanjye ngemura hanze. Hanyuma muri buno buhinzi bwawe hari bikorwa bifatika ushobora kuba wenda waba waragiye ugeraho nyuma yuko wenda ushobora kubona ibyo 600 ukagura ikibanza ukagira gute, hari bikorwa waba waragiye ukora cyangwa waguye ubuhinzi gusa? Njyewe maze kwagura ubuhinzi mfite n'inzu. Mfite n'inzu nziza cyane. Inzu yawe ifite agaciro kangahe? Inzu yanjye ifite nk'agaciro nk'akamiliyoni 5 n'ikibanza ihagazemo. Ni amasima, ni amarange, irameze neza cyane. Nimushaka mu bwenge no kuyibereka ndayifite cyane. Inzu yawe iri mu kahe kagari? Ni mu kagari ka Gafunzo n'ubundi ni umurenge wa Sake mu mudugudu w'Isovana ruguru. Hanyuma ndagira ngo nkwibarize, abantu uramutse ubonye amahirwe yo guhagararira intara y'Uburasirazuba ukaba ari wowe muhinzi w'intangarugero, ni ubuhe butumwa wajya uha abahinzi b'urubyiruko cyangwa se wajya uha urubyiruko rutarinjira mu mwuga w'ubuhinzi? Urubyiruko ni ukurumenyesha ko rugomba gukura amaboko mu mifuka rukava mu biyobyabwenge rukaza tukamanuka hepfo, ahangaha ku mazi hari amafaranga, ahangaha amafaranga tukaza tukayatora tukajya ntako tukazamuka ruguru mu giturage tumeze neza cyane, tukanimuka tukava tukajyana hakomeye cyane nk'abantu b'urubyiruko b'abajene. Hanyuma wumva ari he ushaka kugeza akarere kawe? Akarere kandi ndashaka kugeza kure cyane, ngaba najya ngahaza mu bintu bijyanye n'imiribwa n'ibiribwa mu mbuto. Hanyuma intara yawe, igihugu muri rusange, urateganya iki? Igihugu ndashaka guteza imbere urubyiruko rwacyo. Ubu ngiye makaza urubyiruko, abo bose duhana urubyiruko nkoresha n'urubyiruko nibo nshaka nanjye gukura hasi tukazamuka nabo bagatera imbere bakajya banyibuka ati Vedasti niwe yaduteje imbere nk'umujene wacu. Hanyuma areka nkwibarize, ubu buhinzi bwawe ubwifashamo wenyine ko mba mbona ari ibintu bisaba tekinike nyinshi, nirihe banga ukoresha? Ngiye banga nkoresha, mfite umugoronome wo muri sansiye memba ku kwezi, yari umushomeri ukuntu araza. Ufite amashuri ameze ate? Ngiye mfite amashuri make cyane. Angahe? Kuri 3 yisumbuye. Ukoresha lisansi? Ukoresha muri lisansi. Aho namaze kubonera amafaranga nahise nshaka umugoronome kuko nanjye guhinga ku buso bunini agomba kujya mfasha mu kazi kanjye. Umugoronome muhemba 180,000 ku kwezi, ubu nawe kandi ni umugoronome uhoraho naramwishakiye. Akora umunsi ku munsi cyangwa ni azari pari bubyizi? Akora umunsi ku munsi. Hanyuma Vedaste, ngiye kuguha iminota 3 ya nyuma, wongere uduhe mu nshamake ku muntu ukurikiye televiziyo muri kano kanya utabashije gutangirana natwe, utunyuriyemo gato cyane ku buhinzi bwawe, noneho unatubwire byibuze kuri ubu ngubu aho ugeze mu buhinzi dusoza. Ubu ngubu ngiye mu buhinzi bwawe, ngiye nabavuze mbere nyitangira ko nahereye kuri R2, ubu ngubu ngaba naratangije 35,000 kuri R2, ubu bivuze ko ngeze ku bihumbi R2 nzisaruye 600,000. Ubu ngubu aho bigeze aha nkodeshamo hegitari imwe n'igice. Ubu ngubu ndashaka noneho kuzagera imbere harenze aha ngaha. Hegitari 2 n'igice ndateganya ko nazaziburamo miliyoni zibaye enye nyeyo za miliyoni enye. Ntago zaburamo. Hanyuma noneho ni iki usaba Abanyarwanda badukurikiye muri rusange? Ni ugukura amaboko mu mifuka tugakora nk'abajene. Tukava mu biyobyabwenge tukajya mu kazi tugakura amaboko mu mifuka tugakora. Aho ufite akazi akaduha tukongera tukisumba kandi bakizigama. Kwizigama nibyo bya mbere, nibyo bikura y'urubyiruko. Twabazengurukije imirima ya Vedaste, tukabonye ibihingwa byinshi bigiye bitandukanye. Yatubwiye ko yahereye ku 35,000 atubwira ibyo yagiye akuramo. Nk'uko mubibona, turi ku nzu nziza, inzu y'umwana w'urubyiruko. Ino nzu tuzanyeho irasobanura iki kuri wowe? Ndagufatiye. Ino nzu ni ishimwe ku mwana w'urubyiruko. Nkanjye ifite imyaka 23. Inzu nkingi nubatse imagaze miliyoni enye, ngaba narayubatse mbikuye muri ubu buhinzi bw'imbuto. Inzu iri mu kibanza cya kangahe? Inzu iri mu kibanza cya 74 2 aho biri mu mudugudu w'Isovu. Hanyuma hano iri ku buso bwo bungana iki? Iyi ngiri nko ku gice cya hegitari n'intambwe 50x50. Umwana w'urubyiruko nkanjye nkoresha abandi bana kandi mfite inzu imeze ngutya, ngenda koropa mu nzu ahangaha, ndakoropa ntabwo ngenda nkubura n'umwere. Hanyuma wowe ku bwawe iyo ubona ino nzu uyikesha ubuhinzi, ni iki ubwira rwa rubyiruko ruri hariya rwirirwa rufashe amaboko mu mufuka? Rwa rubyiruko ndubwira ko tumanuka hepfo ku mazi, nawe babwiye kuvuga tujye ku mazi hariyo amafaranga.
niho tumaze niho byose niho biri rero reka nkushimire cyane kuba witabiriye ikiganiro cyacu uzagenda ubona nabandi burubyiruko mu karere kawe tuzagenda cyangwa se twaganiriye nabo wo zaje gukurikira televiziyo nawe uzaje umenya ngo uyu muntu wenda yarandushije burya ushobora kureba ukavuga uti uyu muntu ndamuhiga ukaje ugende ukuraho umwe ukavuga uti nabikuyeho uyu ngo uyu ntandusha reka nawe nkushimire cyane kuba witabiriye ikiganiro cyacu sana ngo murakoze cyane Hanyuma ni igice ubwira BTN TV. BTN ndayishimiye cyane kubidusaba kuri teri ikareba ibyo dukora ikadushimira kandi ikaba yatuha n'inama z'uko tugomba kugenda tubikora. Namurara kandi murakoze cyane. Sawa.